Red Blue JD. Mbahaye ikaze mu kiganiro Inyanja Twogamo ni Gentil Deo nk'ibisanzwe. Mu Rwanda ubu hari imitwe myinshi ya politike 11 ikora byemewe n'amategeko. Akazi kayo ka buri munsi no gutanga ibitekerezo byubaka igihugu no kwigisha uburere mboneragihugu bufasha abayoboke bayo kumva neza icyerekezo u Rwanda rukeneye. Hejuru y'iyi mitwe hari urugaga rw'imitwe ya politike rufatwa nk'ikibuga cyo gutangirwamo ibitekerezo kuri iyi mitwe. Iyi ngingo yo kumva ko imitwe ya politike yahurizwa mu rugaga rw'imitwe ya politike hari abayibona mu buryo butandukanye, bubi cyangwa bwiza. No kuba amashyaka atanganya umubare w'abayoboke ntananganya imyanya mu nteko ishinga amategeko bigaragara mu bundi buryo imbere y'abarebera inyuma. Mu biganiro byinshi twagiranye n'abanyapolitike babarizwa muri imitwe ya politike kimwe n'abayobozi b'urugaga rw'imitwe ya politike mu Rwanda, ngo kimwe mu by'urugaga rushinzwe harimo kwirinda gusumbanya ibitekerezo by'amashyaka ya politike mu gihe bari muri urubuga rw'ibitekerezo. Muri iki kiganiro uraza no kumva impamvu rumwe mu rubyiruko rwo mu Rwanda rusumira cyane mu kwinjira mu bikorwa bya politike nubwo bahora babikangurirwa. Ikaze mu kiganiro Inyanja Twogamo hamwe na Gentil Deo kuri KT Radio. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro Inyanja Twogamo. Itegeko nshinga ry'u Rwanda rya 2003 niryo ryateganyije bwa mbere imikorere y'amashyaka menshi mu Rwanda ku mirongo migari ikurikira. Icya mbere, hari uko amashyaka yose agomba kubahiriza ubumwe bw'abanyarwanda no kwirinda icyateza ivangura iryo ari ryo ryose. Hari kandi kubahiriza uburinganire bw'abagore n'abagabo mu kureshya abayoboke bashya bo mu mitwe ya politike, no mu gihe kandi cyo gushyira abayobozi mu mitwe ya politike iri hame ry'uburinganire rikubahirizwa. Ingingo ya 59 y'iri tegeko nshinga niyo yateganyaga ishingwa ry'ihuriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda n'imikorere yaryo. Itegeko nshinga rivuguruye rya 2015 mu ngingo yaryo ya 56 handitsemo ko ihuriro ry'igihugu nyungurana bitekerezo ry'imitwe ya politike rishyizweho ku mpamvu yo gutuma imitwe ya politike yungurana ibitekerezo inagira uruhare mu kubaka ubwumvikane n'ubumwe mu gihugu. Gusa mbere y'uko itegeko nshinga ry'u Rwanda ritorwa nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 n'ubundi mu Rwanda hakoreye amashyaka menshi, RPF Inkotanyi imaze gufata ubutegetsi. Iki gihe ngo nibwo hatangiye gutekerezwa uburyo hashobora kujyaho urugaga amashyaka menshi ashobora gutangiramo ibitekerezo byubaka. Gusa nabyo ngo byari ibitekerezo byari byaratanzwe hambere mu bindi bitekerezo byinshi byagombaga gusinyirwa mu masezerano ya Arusha. Iby'amavu n'amavuka bishingiye ku mateka y'ivuka rya forum y'imitwe ya politike nabibajije Burasanzwe Oswald, ubu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda. Ihuriro ry'imitwe ya politike urebye imva n'imvano yacyo cyangwa se igitezo cyaryo tugishakira amasezerano ya Arusha, hashizeho uburyo abantu bakizanye gute twakubaka umunyapolitike w'umwuga, n'ubwo twakubaka umunyapolitike ureba inyungu rusange z'igihugu, n'ubwo twakubaka umunyapolitike w'umunyarwanda w'u Rwanda. Ariko icyo gitekerezo ko amasezerano ya Arusha uko byagenze nawe ntiyashobora gushyirwa mu bikorwa. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi murebye uburyo guverinoma yagiyeho, habaye uburyo amashyaka ashyira hamwe, amashyaka atagizwe muri jenoside yashyize hamwe mu kubaka igihugu, mu kongera gusana igihugu. Ubwo rero nabyo iyo forme kumva ko amashyaka yose ahamagariwe kugira ngo ashyire hamwe, ashyire intege hamwe, ashyire ibitekerezo hamwe kugira ngo ashobore kubaka gusana igihugu no kongera kucyubaka. Nabwo ni nka forum gato, nta muntu washyizwe hirya, nta wigijwe, nta shyaka ryari rihari icyo gihe kitagizwe muri jenoside yigijwemo. Ariko rero nyuma mu nama zo mu Rugwiro zabaye muri za 1997 n'umunani zagaragazaga umurongo aho baganaga ku murongo igihugu cyacu kirimo kugenderaho, umurongo wa politiki si ku gihugu cyasenyutse tucyubake gute, tugendere ku yahe mahame, noneho twubake igihugu cyacu tugisane dushingiye ku iki, tucyubake dushingiye ku iki, tuyoborwe mu bishingiye ku zihe principe cyangwa mahame ya izo nama nazo zatumye haza mu gitekerezo cyo kuvuga ngo itegeko haze muri icyo kintu cyo gukomeza gushyira hamwe kurusha guheza. Naho ya demokarasi nanone consensuelle, demokarasi ishingiye ku bwumvikane busesuye, demokarasi idaheza ifite n'intandaro yaho ngaho mu byo byose cyane nyuma ya jenoside no kureba izo nama zabaye zateguraga zarebaga igihugu cyacu ku kigomba kwibuka mu myaka ikurikiye. Ariko mu 2003 no haje kugaragara noneho mu itegeko nshinga ihuriro rigira base iri mu itegeko nshinga. Ubwo rero kuva icyo gihe ihuriro ririho kuva 2003 kugeza uyu munsi rirakora nk'uko amategeko abiteganya. Usibye ku itegeko nshinga bavuga principe bakavuga n'inshingano nyamukuru zaryo, ariko itegeko ry'imitwe ya politiki ngiriza kugarukaho rikavuga itegeko rigenga imitwe ya politiki n'abanyapolitiki niyo zigaruka rikavuga kuri forum kw'ihuriro. Bamara kuvuga ku ihuriro no kuvuga ko ari urwego rwigenga, urwego rufite ubwo ruyobowe mu rwego rw'igihugu
ariko gusa urwego rwa leta muri sansi uvuga ko ntabwo ari nka minisiteri cyangwa serivisi cyangwa se ikigo cya leta ariko n'urwego rw'igihugu. Forum ni urwego rw'igihugu ariko si ikigo cya leta. Gute? Imikorere y'iri huriro ngo itandukanye cyane n'ukwaha kwa leta n'ubwo ishyirwaho n'itegeko nshinga. Leta ntawe ihurira n'ishyirwaho ry'abakozi bo mu biro by'ubunyamabanga nshingwabikorwa ry'ihuriro. Nta ngengo y'imari yihariye leta igenera ihuriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda, uretse gusa ko leta ishobora gutera inkunga ibikorwa by'iri huriro. Aha hari n'ingero nko mu ngengo y'imari y'uyu mwaka leta yateye inkunga iri huriro miliyoni 400 zunganira ingengo y'imari yari isanzwe. Inzego z'ubuvugizi bw'iri shyaka ntabwo leta igira uruhare mu ishyirwaho ryazo, ndetse iri huriro ngo ntabwo ritanga raporo na ntoya kuri leta. Ikindi ngo nuko leta idasaba imitwe ya politike kubanza kwinjira muri iri huriro kugira ngo ibashe gukora politike, kuko umutwe wa politike ubishatse wakora politike hanze y'iri huriro upfa kuba gusa wubahiriza amategeko agenga imitwe ya politike. Gusa nta rugero na rumwe ruhari, kuko imitwe ya politike iri mu Rwanda 11 yemewe n'amategeko yose iri muri iri huriro. Ingingo nk'izi nizo ngo zisobanura neza ko leta nta hantu na hamwe ihurira n'ihuriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda. Ku itariki 14 z'ukwezi kwa 4 2014 ishyaka Green Party ryazamuye ibendera ryaryo ku cyicaro cy'ihuriro ry'imitwe ya politike Kacyiru. Ribi ishyaka rya 11 rigiye muri iri huriro. Hari hashize iminsi mike iri shyaka ryemeye gukorera mu Rwanda nk'umutwe wa politike wemewe n'amategeko. Nabajije impamvu umutwe wa politike ushobora kumara igihe gitoya utangiye gukora byemewe n'amategeko hanyuma ugasaba kwinjira muri Forum. Oswald ambwira ko niyo batasa uburenganzira bwo gukorera muri Forum ngo bashobora gukora akazi kabo ka politike bisanzwe kubera ko Forum itajya yinjira mu bikorwa by'ishyaka runaka. Oswald: umutwe wa politiki ni urwego rwigenga rufite ubuzima gatozi rukora mu buryo bw'aza amategeko agenga igihugu. Ihuriro naryo ni urwego rundi. Ihuriro rero ni urubuga ya mitwe ya politiki yemeje kuza kugakorera hamwe igafatanya igatanga ibitekerezo. Ikintu cy'ingenzi ni uko ntabwo ihuriro ryambura ubuzima gatozi umutwe wa politiki. Ntabwo ihuriro Forum bwite gutyo cyangwa mu Gifaransa cyangwa se NFPO mu bwo tugomye ntabwo ryivanga mu gukora umutwe wa politiki. Ni urwego rero ntaho ruhuriye ushaka gukora ibikorwa bya politiki nkuko n'ubu babikora ihuriro ritivanze. Nsobanurira akazi k'ihuriro noneho ku mitwe ya politiki. Icyambere cyo turabona intego nyamukuru mu itegeko nshinga. Itegeko nshinga niho biri. Itegeko nshinga teganya yuko hashyizweho ihuriro ry'igihugu nyuma y'iteza imitwe ya politiki ifite intego ifite inshingano nyamukuru ebyiri. Ni urubuga imitwe ya politiki yunguramo ibitekerezo bya politiki, débat politique kuri za gahunda za leta zitandukanye. Ikindi cya kabiri ikaba ifite inshingano yindi ya kabiri yo gukomeza kubaka ubumwe n'ubwumvikane by'igihugu. Izo nizo ntego nshingano nyamukuru. Ntibivuze yuko kugira ngo uze gukora kuzamo isaba yuko ugomba kuba necessairement kuba ugomba kuya kuri politiki yakora ibishingano z'umutwe wa politiki ugomba kuba necessaire muri Forum, kuko ntabwo Forum ijya gusimba umutwe wa politiki. Wapakazi kawe ku mutwe wa politiki uyu mutwe wa politiki ujya gukora impamvu ebyiri nyamukuru. Cyambere cyo umutwe wa politiki ujyaho ugamije guteza imbere abaturage, imbere myiza y'abaturage, guteza imbere igihugu. Niyo definition y'umutwe wa politiki. Ariko byose ukabigeraho ari kugeze ku butegetsi. Niyo mpamvu bajya mu higana. Arano bitandukana n'imiryango itari ya leta. Imiryango ya leta itari ya leta zarereza abana zose zavuga ati jewe tugamije iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage, tugamije ibyo tugagiye ku iterambere ry'igihugu, ariko ntabwo babikora babikora icyo gihe, ariko ntabikora ningera ku butegetsi nzaharanira kubikora ko nyageze ku butegetsi. Ni ngombwa ati nge nkorana hamwe n'abandi bimariye iki no usesengura ukavuga ati ngiye kugikorana hamwe n'abandi kugira ngo bifashe kubaka kunza kubaka igihugu. Atari kugira nshobora kumenya gukora politiki yanjye hanze ya Forum ntabwo ari kureba. Ushobora kubibura muri uyu munsi ejo ukavuga ati kubera impamvu zanjye bwite mvuyemo. Ariyo mpamvu ntabwo ari tegetswe rero hazamo ushatse akagendera ku iki cy'ingenzi no kubahiriza amategeko agenga ihuriro. Ihuriro ry'imitwe ya politiki ritangira muri 2003 ubwo byari bimaze kwemezwa n'itegeko nshinga ryari rihuriyemo n'imitwe 8 ya politiki. Iyo yari FPR, PL, PSD, UDPR, PDI, PPC, PDC ndetse na PSL na PSP. Indi mitwe ya politiki yagiye yinjiramo nyuma uko agendaga ivuka. Aya mashyaka yose ntabwo anganya abayoboke mu Rwanda, ndetse hari n'amashyaka usanga afite abayoboke bikubye inshuro nyinshi abandi mashyaka
mu nteko ishinga amategeko ntabwo banganya, hari n'imitwe myinshi idahagarariwe muri iyi nteko ishinga amategeko. Ibi byatuma wibaza ukuntu mu ihuriro ry'imitwe ya politike ishyaka wakwita rinini cyangwa se rikomeye ridashobora kugira uburenganzira bwo gutambutsa ibitekerezo byaryo no kuganza indi mitwe ya politike. Aha birumvikana, natekerezaga cyane FPR Inkotanyi ifite abayoboke benshi, ifite n'umubare munini mu nteko ishinga amategeko, ko ishobora kuba moteri y'iri huriro ry'imitwe ya politike kubera umubare munini w'abanyamuryango, ikagira n'ijambo rigari mu itangwa ry'ibitekerezo ahiswe mu rubuga rw'ibitekerezo muri forum. Nyamara ibi ngo ntaho bihuriye n'ukuri. Ubwisanzure bw'amashyaka, iryavutse kera n'iryavutse ejo mu gitondo, ufite abayoboke benshi n'ufite bake, bose ngo banganya ijambo. Uku niko forum iteye, nako itanga uburenganzira mu bitekerezo. Imitwe ya politike muri forum yose yareshya irangana. Ubwo hano niko niyo principe. Kuri tere ni imitwe ya politike ufite ibyo ukora. Aho twego muri forum imitwe ya politike irareshya. Haba yashaka kujya mu higanwa, ibyo ni principe, ni imikorere y'imitwe ya politike ukwayo. Naho twebwe muri forum uko dukora, twebwe ntabwo forum ijya kumenya ubuzima bwa buri munsi bw'umutwe wa politike. Forum ireba traitement imwe ku mitwe ya politike, bahagararwa n'abantu bangana mu nama rusange. Hakaba rotation y'ubuyobozi n'ubuyobozi bwa forum, rotation umuvugizi wungirije bava mu mitwe ya politike. Uburyo ufite nyuma y'imyaka 3 hafi nibura buri shyaka ryagize mu nzego z'ubuyobozi. Mu nama rusange ya mutwe 11 ihari, buri mu shyaka cyangwa se mu mutwe wa politike uhagararwa n'abantu bane. Harimo ya principe tugomba kubahiriza cyane hano muri forum, yuko hagomba kuba nibura abagore babiri, abandi baza mu nama. Muri biro nayo nibura abagore babiri, nibura umugore umwe, bashobora kuba babiri. Ariko principe nuko umuvugizi wungirije agomba kuba ari nibura umugore umwe, kandi bava mu mashyaka atandukanye. Iyo urumva twebwe kuvuga ngo umutwe munini, wambwira ko wenda tuvugira urugero nka PDC ahangaha mu nama muri forum ibinganya ijambo na RPF Inkotanyi, bose baranganya. Nta influence, nta influence, uko hariya ni umuntu avuga icyo atekereza cye nkuko yakitekereje, ku ngingo iganirwaho agatanga ibitekerezo nk'uko abyumva. Noneho hakaza kuba avantage hari hano nuko dukora kuri principe ya consensus, ubwumvikane busesuye. Urumva ko rero utanga igitekerezo cyawe kirakirwa, watanga igitekerezo cyawe kikumvwa, cyaba gifite ishingiro cyangwa gifite ireme, bakacyakira kigafasha kuyobora inama no kuyikunza gufatwa umwanzuro ku kibazo baganiraga. Umva rero nta kuvuga ngo kanaka ngo nuko ari hano ngo niwe utanga igitekerezo gikishije mu cy'abandi. Oya, birashoboka ko bashobora gukora consensus ubwumvikane ku ngingo niba baganiraga, umwanzuro ukabura. Iyo uzo umugano udashobora kugerwaho, hano hari ihame ry'uko iyo ngingo baganiraga yimurwa ku yindi nama. Iyo nama yazaza none kabiri, iyo principe ikabura y'ubwumvikane ya consensus, iyo ngingo iva ku murongo, kugira ngo ya nshingano none ya forum itaba intandaro y'ubwumvikane buke, kuko tweke intego nyamukuru yayo ni ubwumvikane bw'abanyarwanda n'ubw'igihugu. Ubwo urumva rero hariho mekanizme igomba kugira ngo hano tubanze twakadaho niyo principe, tubanze hano baganze habi yo kugira ubwumvikane busesuye. Principe niyo ngiyo, mvuga ko niyo mpamvu rero tumva ko hano dukora kuri consensus. Nigeze kubikomozaho kare ngitangira. Iri huriro ryemeza ko leta itajya yivanga na gato mu mikorere yaryo. Ikibazo kiraha. Mu ngengo y'imari y'iri huriro ya miliyoni zirenga gato 900 z'umwaka 2016 na 2017, ihuriro rigomba gukoresha harimo inkunga ya leta ya miliyoni 400 z'u Rwanda. Amafaranga yenda kungana na 1/2 cy'ingengo y'imari yose ihuriro rikoresha. Byagorana ko aya mafaranga atabonetse ibikorwa ibyo ari byo byose bya forum byagenda neza. Bishoboka bite yuko ikiganza cya leta kitagira uruhare mu mikorere y'iri huriro ry'amashyaka ya politike mu Rwanda? Ibi ngo siko bimeze. Nubwo leta ngo itanga aya mafaranga, ihuriro rivuga yuko bidaha leta ububasha bwo kwivanga mu mikorere y'iri huriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda. Nta control ya leta muhura nayo kubijyanye n'akazi ka buri munsi k'ihuriro. Bishoboka cyane cy'umukozi w'ihuriro ntashyirwaho na cabinet. Kuko executive wa forum ko niwe mukozi ukora mu buryo buhoraho kuri institution bumwe ku wundi, hashyirwaho na cabinet. Bwa bwigenge rero buva he kuko ashyirwaho n'inama rusange y'amashyaka yose yateranye. Kabati dushyizeho kanaka, tuguha imanda y'iki n'iki. Tuzatukuyevarira kuri raporo wakoze. Ibikorwa wakoze mu mwaka tukareba n'abakoze neza. Okay. Utakora neza bafite ibyafani bafite ubasha gufata ibyemezo. Urumva rero ko ntabwo control ya guverinoma kuri forum nta relation direct usibye ko forum igomba kubeza amategeko n'iki cyane nayo. Urumva ko rero itubaje amategeko nayo ikoze nka systeme yose cyangwa nk'ikindi gikorwa cyose igomba kubeza amategeko no kugira kumenya igihugu gukorera. Urumva ko igihugu rero kugira ngo opérationnel ugomba kwiterwa n'inkunga. Ntabwo turi ari umurongo w'ingengo y'imari. Ni nk'uko ubona Croix Rouge Minisante via Minisante babona inkunga, nk'uko ubona Ferwafa
tugiye kuzoniza onije twebwe no rwego rw'igihugu ni inkunga kugira ngo abantu babe opérationnel ahubwo ari iki gihugu twe iyo ngi dufasha kuba mu buryo bwa buri munsi kuraninga mu buryo bwa buri munsi ukora ibikorwa bya buri munsi naho za nkunga dufasha navuga mu kanya dufasha muri capacity building mitwe politiki tuyishaka hirya no hino dufite abari partenaire nk'ubu ngubu nka UNDP dufatanya amasezerano dufasha kubaka kubaka ya ubushobozi twakora politiki kugura babayoboke mitwe politiki kugira ngo ashobore kubaka umunyapolitiki w'umunyamwuga bivuga ko rero inkunga tubona twebwe ntabwo turi ku icyo bita ligne budgetaire ntabwo turi ku mu ngengo y'imari ntawe uzabona forum yanditse ingengo y'imari leta aho twebwe hari inkunga leta iduha kugira ngo fonctionne via Minaloc amafaranga miliyoni 400 ku mwaka ntabwo anarenga ayo nayo ariko kuba yavuye muri leta nta kintu bishobora kwangiza imikorere nta impact bifite ku mikorere yacu nta nimwe uretse kuba urubuga rw'ibiganiro hagati y'imitwe ya politike iri huriro rinatanga amahugurwa ku rubyiruko rwo mu mitwe itandukanye ya politike hagamijwe gutegura abanyapolitike beza b'ejo hazaza. Mbere yo kwinjira neza mu by'amahugurwa, urubyiruko rwo mu Rwanda ngo ntabwo rwibona cyane mu bijyanye na politike, ndetse benshi basa n'abayivumira ku gahera bavuga ko badashobora kwinjira muri politike n'ibitekerezo byayo. Mu gihe kitaruzura umwaka, umukuru w'igihugu w'u Rwanda amaze kuvuga inshuro 3 ko urubyiruko rukwiye kujya mu bikorwa bya politike kugira ngo ejo rutazisanga rwabiwe n'abanyapolitike babi. Ibi ihuriro ry'imitwe ya politike ribifite mu nshingano, risa n'ibikora ibyifuzwa n'umuyobozi mukuru w'igihugu. Kwigisha no guhugura urubyiruko rwazavamo abayobozi beza b'ejo hazaza ni inshingano yabo. Urubyiruko twavuganye rwambwiye ko nyuma yo guhabwa amahugurwa n'ihuriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda rwafashijwe kumva rubaye abanyapolitike ba nyabo b'ejo hazaza. Ishimwe Yvonne ni umunyamuryango w'ishyaka PSD. Ubu yiyemeje kujya muri politike ku kiguzi byamusaba icyo ari cyo cyose, igihe politiki yabishingiye ku bumwe bw'abanyarwanda no kubunga. Ikindi ngo nuko haranira ukwishyira ukizana, ibintu asanga byakagombye kuranga umunyapolitike wese. Yabanje kunsobanurira icyiza abona mu kuba amashyaka atandukanye yahurira mu ihuriro ry'imitwe ya politiki. Hari amashyaka amwe aba agiye afite abantu bahagarariye, wenda tuvuge nko mu nteko ishinga amategeko, ariko hakaba n'indi mitwe ya politike ibidafite wenda n'umuntu mu nteko ishinga amategeko. Iyo habayeho rero nko guhura kw'amashyaka mu ihuriro ry'imitwe ya politike, ni ukuvuga ngo batanga ibitekerezo, noneho n'ababandi wenda badafite nk'ababahagarariye ku nzego zo hejuru, bya bitekerezo byatangiwe aho ngaho ihuriro rirabizamura bikagera noneho mu nzego zo hejuru, ku buryo ni ukuvuga ngo ntawe nigana ijambo. Forum n'ikimaze ngo no gushyira hamwe, ni itahiriza umugozi umwe, niba ariko navuga ibitekerezo. Niba ufite igitekerezo cyubaka, nawe ufite icyubaka, nawe ufite icyubaka, mwese mukaza mukabihuriza hamwe. Uyu yanambwiye ko kujya muri politiki ari wo murongo yamaze guha ubuzima bwe, ariko nagomba kumubaza impamvu yahisemo kujya muri politiki abinyujije mu ishyaka PSD. Impamvu nahisemo kuba mu ishyaka PSD, mbere na mbere ni intego zaryo, cyangwa se bimwe mu byo ishyaka rishyize imbere, harimo ubutabera, harimo ubwisungane ndetse n'amajyambere. Ibyo rero n'ibindi no mu buzima busanzwe bw'ishyaka, uburyo ishyaka ryashinzwe, cyane cyane byanteye imbaraga ingorane ishyaka ryagiye rinyuramo mu bihe bya kera bitari byoroshye mu ruhando rw'indi mitwe ya politike navuga ngo itari imeze neza, cyangwa se rifite ingengabitekerezo zitandukanye, ariko ishyaka rikabasha gukomera rikitandukanya n'iyo mitwe iyo ifite ibitekerezo bihabanye cyane n'ibyaryo. Hama rero kugeza ubu nanjye nk'umujene nkumva ko ngomba kurishyigikira, nkatera ikirenge mu cyo abo bakurambere bacu aho badusigiye, nanjye nkafata ikibi nka cyose. Muri bimwe byo kwigisha urubyiruko kuzavamo abanyapolitike beza b'ejo hazaza, urubyiruko rwinshi twaganiriye ngo rwakunze cyane amasomo rwahawe na Forum. Uwizeyimana Jean Claude wo mu ishyaka PL yambwiye ko yahungukiye byinshi byamufasha guteza imbere ishyaka rye no kwiyubakamo kuba umunyapolitike mwiza ukiri muto. Batwigisha imikorere y'imitwe ya politiki bereye ku ma experience y'indi mitwe ya politiki, ko twigishwaga n'abantu ndetse mu bihugu bitandukanye,
batwereka ko umuntu ashobora kwitwara ari mu mutwe wa politiki, imyitwarire y'umunyapolitiki muri rusange no mu bihe bidasanzwe, ibihe by'amatora no mu bindi bihe yenda igihugu cyaba kirimo. Batwigishije uburyo dushobora gufasha ishyaka turishakira abayoboke cyangwa se abanyamuryango cyangwa se abarwanashyaka bitewe n'uko n'inyito y'umutwe wa politiki y'abawugize. Cyane cyane twe muri PL tuvuga ko ari abayoboke. Batwigisha uburyo ushobora gukora mu gushakira ishyaka inkunga, ndetse banatwigisha uburyo ushobora gukora wamamaza ishyaka ryawe urimenyekanisha muri rwa rwo kurushakira abayoboke, abaryinjiramo no kugira ngo wenda rizatorwe mu gihe runaka rizaba riri kwiyamamaza mu myanya itandukanye. Uwizeyimana Jean Claude kandi yasobanuriye impamvu asanga urubyiruko rutinya politike, cyane cyane abihuza n'amateka y'u Rwanda. Abantu bahoraga mu makimbirane, mu mvururu, barwana, basenya, ugasanga wenda urubyiruko rw'ubu ngubu rwatekereza ko ibyo bintu byasubira. Bishingiye ko ayo mateka nkeka ko ari cyo gituma badakunze kubyitabira cyane. Niyo mpamvu bisaba kwigisha, guhozaho. Kwigisha ni uguhozaho, ukabumvisha ko kijya gihe atari ubu ngubu hari ubwisanzure, ubu hari ugushyira hamwe, hari ukuganira mu gahuza ibitekerezo, hakavamo ibyubaka, ntabwo ari za mvururu nk'izo muri 1990 guhera muri 1991 kugeza kuri jenoside yakorewe abatutsi 1990. Jean Damascene Ngiruwonsanga aba mu ishyaka UDPR, n'umwe mu bajene bagerageje kujya muri politike bakiri bato. Ku myaka 18 yararamaze kuba umunyamuryango w'ishyaka nyuma yo kumvishwa neza icyo politike ari cyo no kumva ko ari nziza. Nawe yahawe amahugurwa na forum y'amashyaka. Namubajije impamvu asanga urubyiruko rutinya politike cyane, nawe hera ku miterere y'amateka u Rwanda rwanyuzemo. Nk'urubyiruko rufite amateka mabi ku mitwe ya politike, amashyaka. Iyo uri umunyarwanda nawe, iyo bavuza ishyaka kiba ikibazo mu mitwe y'abanyarwanda bitewe n'amateka amashyaka yakoze mabi kurinda ugera kuri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ni ukuvuga ngo rero imyaka 23 ishize ntabwo ari imyaka myinshi kugira ngo abantu bagire imyumvire yo kumva yuko bakwiye kujya mu mitwe ya politike. Ubu usanga bamera nkaho bari ku ruhande, ntibindeba. Ntabwo ari uko badakora politike, ahubwo nuko wenda batitabira imitwe ya politike cyane. Noneho kubera ayo mateka dufite biragoranye kugira ngo urubyiruko rusange rwisangamo, ugasanga rugenda nk'urujya ku ruhande. Ariko tugomba kumenya ko imitwe ya politike iriho ubu ngubu ni imitwe ya politike ireba uko u Rwanda rwaba rwiza, ni imitwe ya politike igomba gukomeza. Ngira ngo ubu ngubu RGB ntabwo wajya kwandikisha umutwe wa politike ubabwira ngo hatabonekamo ubumwe bw'abanyarwanda, kuko niyo nkingi ya mwamba. Hanjye kugira ngo nitabire nge muri DPR, ushobora kumbaza kuki nahisemo kujya muri DPR. Banza umbwira impamvu wahisemo kujya muri politike. Impamvu nahisemo kujya muri politike ya mbere na byatangiye bite, wari urihe, wumva bigenze bite? Kujya muri politike n'abantu babigukundisha, icyo ni icya mbere, kuko habaho recruitment no kureba potentiality yawe cyangwa se ubushobozi wowe ufite, abagukeneye se bagukeneye ubuhe bushobozi. Ngira ngo abaje kundekrita bandekrise nkiri muto cyane, bandekrita mfite imyaka 19, imyaka 20. Ubu deja mfite 31, imyaka 31. Baraza ntangira ndi umuyoboke usanzwe, mbona ndabikunze, nkumva ibitekerezo bafite. Byami ni kwanje ko kwitinya, nanjye ntinya imitwe ya politike nagendagamo ntinya. Uvuga se umutwe ngiyemo, ibi bintu ngiyemo, ibi bintu ni ibiki. Ariko uko ngenda mbona baganira ubumwe bw'abanyarwanda, nanjye nkumva ubumwe bw'abanyarwanda burandeba. Uko bagenda baganira iterambere ry'abanyarwanda nkumva birandeba. Ubwa mbere njyamo nagiyemo ntinya, ariko none uko ngenda mbijyamo ngenda mbona koko twese turi kubaka igihugu cyacu. Uwimana Marie Claire wo mu ishyaka FPR Inkotanyi, we ngo yashimishijwe cyane n'amasomo ajyanye na gender. Aya nawe yaherewe muri forum.
hari isomo nakunze cyane kuri kijyanye na gender, byaranyuze cyane kuko mbere ya jenoside muri politiki harimo igitsina gore gike cyane, bitewe no guhezwa, bitewe no kumva ko nta kintu yamarira igihugu, ariko ubu ngubu umugore afite icyo afashije igihugu cyane cyane, bigaragara ko ntacyo ufashije igihugu nta n'icyo waba ufashije umuryango wawe. hari byinshi wenda abantu batamenya kuri forumu y'amashyaka mu Rwanda. Urugero, waruse ko nko muri iki gihe cy'amatora forumu nta kintu iba ishaka kumenya ku bikorwa by'ishyaka iryo ari ryo ryose, uwatanze umukandida n'utaramutanze, uziyamamaza n'utaziyamamaza, ibyo kwishyira hamwe kw'amashyaka cyangwa se ishyaka rigakora ukwaryo n'ibindi bibera mu mashyaka imbere. Forumu ntabwo ishaka kumenya ibi ngibi byose, si akazi kayo. Igitangaje, nta n'ubushobozi bw'amafaranga forumu ishobora kugenera umutwe wa politike muri ibi bihe by'amatora, ndetse n'umutwe wa politike ntabwo ushobora kwiyamamaza forumu igihe wagize ibibazo by'amafaranga. Ibyo abemeza abakandida n'abatabemeza, iby'imitwe ya politike ishobora kugira ibibazo by'ubukungu n'ibindi byinshi. Ibi rwose ngo ntabwo biri mu kazi ka forumu y'amashyaka. Aha, noneho nibajije niba muri iki gihe cy'amatora forumu izaba yipfumbase nta kintu na kimwe ikora. Nongera kubibaza Bwana Burasanzwe Oswald, umunyamabanga nshingwabikorwa w'iri huriro, ati icyo tuzakora gusa ni ukohereza indorerezi mu matora. Twari dukora n'iki bijyana n'amatora? Turategura tugira indorerezi z'ihuriro zituruka he? Mu mitwe ya politiki. Umutwe wa politiki turavuga ati ni mutwohereza indorerezi, bakanda bambaye umwenda cyangwa bambaye ingofero ya forumu, bafite amabwiriza yihariye badahabwa n'umutwe wa politiki wabo, bahabwa n'ihuriro. Bagira na raporo iyo bayizanye bayihuriro ntibayiha umutwe wa politiki wabo. Ubwo rero twebwe twatangiye gutegura rero kuzakurikirana ayo matora dushingiye ku bushobozi dufite, kureba ko amatora azagenda, tuzakora raporo n'ama rusange. Rekomandasiyo zivuyemo rero kenshi tuza komisiyo y'amatora kugira ngo barebe niba hari inama twabagiriye bashobore kunoza. Ubwo rero nuko twebwe umutwe wa politiki uyu munsi mu mikorere buri munsi y'ihuriro nta gihinduka, usibye ko bisaba yuko icyo gikorwa cyo kugikora bizasaba ko dukorana n'umutwe wa politiki kugira ngo dukurikire. Nicyo cyonyine dukora mu bijyanye n'amatora. Red Blue JD. Red Blue JD. Mbahaye ikaze mu kiganiro Inyanja Twogamo, ni Gentil Dayo nk'ibisanzwe. Mu Rwanda ubu hari imitwe myinshi ya politike 11 ikora byemewe n'amategeko. Akazi kayo ka buri munsi ni ugutanga ibitekerezo byubaka igihugu no kwigisha uburere mboneragihugu bufasha abayoboke bayo kumva neza icyerekezo u Rwanda rukeneye. Hejuru y'iyi mitwe hari urugaga rw'imitwe ya politiki rufatwa nk'ikibuga cyo gutangirwamo ibitekerezo kuri iyi mitwe. Iyi ngingo yo kumva ko imitwe ya politiki yahurizwa mu rugaga rw'imitwe ya politiki hari abayibona mu buryo butandukanye, bubi cyangwa bwiza. No kuba aya mashyaka atanganya umubare w'abayoboke ntananganya imyanya mu nteko ishinga amategeko bigaragara mu bundi buryo. Tugishakira amasezerano ya Arusha, hashyizweho uburyo abantu bakizanye gute twakubaka umunyapolitiki w'umwuga, twakubaka umunyapolitiki ureba inyungu rusange z'igihugu, nimwe twakubaka umunyapolitiki w'umunyarwanda w'u Rwanda. Ariko icyo gitekerezo ko amasezerano ya Arusha uko byagenze nawe ntiyashobora gushyirwa mu bikorwa. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi, murebye uburyo guverinoma yagiyeho, habaye uburyo amashyaka ashyira hamwe. Amashyaka atagize uruhare muri jenoside yashyize hamwe mu kubaka igihugu, mu kongera gusana igihugu. Ubwo rero nabyo iyo forume kumva ko amashyaka yose ahamagariwe kugira ngo ashyire hamwe, ashyire intege hamwe, ashyire ibitekerezo hamwe kugira ngo ashobore kubaka gusana igihugu no kongera kucyubaka. Nabwo ni nka forumu gato, nta muntu washyizwe hirya, nta wigijwe, nta shyaka ryari rihari icyo gihe gitagize muri jenoside. Yigira ubwumvikane n'ubumwe mu gihugu. Gusa mbere y'uko itegeko nshinga ry'u Rwanda ritorwa nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, n'ubundi mu Rwanda hakoreye amashyaka menshi. RPF Inkotanyi imaze gufata ubutegetsi, iki gihe ngo nibwo hatangiye gutekerezwa uburyo hashobora kujyaho urugaga amashyaka menshi ashobora gutangiramo ibitekerezo byubaka. Gusa nabyo ngo byari ibitekerezo byari byaratanzwe hambere, mu bindi bitekerezo byinshi byagombaga gusinyirwa mu masezerano ya Arusha. Iby'amavu n'amavuka bishingiye ku mateka y'ivuka rya forumu y'imitwe ya politike nabibajije Burasanzwe Oswald, ubu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro ry'imitwe ya politike mu Rwanda. Ihuriro ry'imitwe ya politike urebye imva n'imvano cyangwa se igitezo cyane imbere y'abarebera inyuma. Mu biganiro byinshi twagiranye n'abanyapolitiki babarizwa muri imitwe ya politiki kimwe n'abayobozi b'urugaga rw'imitwe ya politike mu Rwanda, ngo kimwe mu by'urugaga rushinzwe harimo kwirinda gusumbanya ibitekerezo by'amashyaka ya politike mu gihe bari muri urubuga rw'ibitekerezo. Muri iki kiganiro uraza no kumva impamvu rumwe mu rubyiruko rwo mu Rwanda rusumira cyane mu kwinjira mu bikorwa bya politike
nubwo bahora babikangurirwa. Ikaze mu kiganiro Inyanja Twogamo hamwe na Gentil Gedeon kuri KT Radio. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro Inyanja Twogamo. Itegeko nshinga ry'u Rwanda rya 2003 niryo ryateganyije bwa mbere imikorere y'amashyaka menshi mu Rwanda ku mirongo migari ikurikira. Icya mbere, hari uko amashyaka yose agomba kubahiriza ubumwe bw'abanyarwanda no kwirinda icyateza ivangura iryo ari ryo ryose. Hari kandi kubahiriza uburinganire bw'abagore n'abagabo mu kureshya abayoboke bashya bo mu mutwe wa politiki, no mu gihe kandi cyo gushyira abayobozi mu mitwe ya politiki iri hame ry'uburinganire rikubahirizwa. Ingingo ya 59 y'iri tegeko nshinga niyo yateganyaga ishingwa ry'ihuriro ry'imitwe ya politiki mu Rwanda n'imikorere yaryo. Itegeko nshinga rivuguruye rya 2015 mu ngingo yaryo ya 56 handitsemo ko ihuriro ry'igihugu nyungurana bitekerezo ry'imitwe ya politiki rishyizweho ku mpamvu yo gutuma imitwe ya politiki yungurana ibitekerezo inagira uruhare mu kubaka